uyu ureba hano niyo muntu wa mbere nemera n'ikitegererezo cyanjye inawe muntu watumye njya muri cinema geto nyimazemo amezi 2 naje kwitiramo kubera ndi Kanyombya kujya duturane nka data ibyo ndabibabwiye none no kuvuga ngo rero ubwo fani nawe adusanze tuzamubyaza umusaruro kugira ngo nawe uhakana ubugore aragarama uri umugore hari uhakana ubuhungu akora iki arashingarara kiwerewere abakurikiye IBICU TV twizere ko meze fresh mumeze neza cyane kandi aho muri hose mu Rwanda hanze yarwo mahanga ahantu hose mumeze neza cyane hano imbere ya kamera zacu za IBICU TV kumwe n'abantu beza cyane basanzwe bakina mu mafilime atandukanye turi kumwe na Fani turi kumwe na Kanyombya Fani urabonesa meze neza cyane na mutima muwe yes meze fresh cyane rwose ndakubona umeze neza cyane Abantu bose umva ndapudete nayo. Kanyombya murakomeye. Ndakomeye nuko kusa uri kubaza ureba nk'injangwe wagira ngo izuba ryavuye nta zuba ryavuye ureba nk'injangwe reba neza hanyuma dukore ikiganiro cy'iminota 3 turangize. Hanyuma nanya ngo tuganire muri make hari abantu bakurikiye IBICU TV Kanyombya wenda batamuzi batazi ngo amazi kingari kibo wenda kina filime ubundi mazi kina filime cyane ko tuvuze ku kina filime twatangiye muri 2002 gutyo tukatugeze kuri amagingo dukina filime twiyandikira tugakora n'ibindi tukadirectinga tukaba n'abantu dukora casting nyinshi dushakisha abantu beza nka Fani akaba yakina ari umukobwa mwiza ko kurabona ko ari igikwerere ntabwo ari mubi imyaka twatangiye ni 2002 kugeza ubu ngubu 2021 dukina filime. Fani urugendo rwa na filime wowe watangiye ryari rugeze? Kinyira tangiye na 2018 ubwo yatangiye gukina filime nyarwanda zego nimvamo impano yo kurimba gusa nyuma tegereza muri filime mbona ndabishoboye. Na filime nyarwanda abantu benshi banzi kuzina rya Fani nayo masina yanjye abyebanje banyise. Nakomeje kumva uvuga ngo umuraperi ngo izina ry'uburaperi ukoresha mu ndirimbo yawe ufite ushobora kurapiramo Kanyombya ukamutura nk'indirimbo nk'umukunzi wawe. Rashya sinabukubitiraho ngiye mba ndakude cyane hose ngiye nahita mukubita agapera ko kanya nkamukubitire rwose ukamutura. Akise yagire ngunda kugira indirimbo nyine zo kurasa batipe ako naribi nanamurasa ako ragera niwe ndashe uyu ngunda muti niwe muntu wa mbere mu Rwanda nemera uyu nguyu ureba hano niyo muntu wa mbere nemera n'ikitegererezo cyanjye inawe muntu watumye njya muri cinema yaba atari Kanyombya so najya muri cinema nyarwanda uyu nguyu uyu ureba hano ndamwubamanye urabizi nanagwamagaye bwamenye muri cinema ngo Kanyo niwe muntu utumye wa mbere utumye njya muri cinema nyarwanda negiyemo kubera uyu nguyu kugira ngo nzamufate ngize amahirwe Mane nzo no guturana nawe ibintu bigenda neza navuye mu rukundo gutura mu gikondo kwera ndi kubera Kanyombya geto nyimazemo amezi 2 naje kwitiramo kubera ndi Kanyombya kujya duturane sinajya gusura ntaga yansura Kanyombya man arayisika niyo pada ikitegererezo cyanjye uko biri kose ni byiza Fani ndumva ukiganira n'uyu munyamakuru ndumva icyo gihe rero wanshakije kuya nkunde icyo gihe ndumva wari kuncumuza ariko rero ni byiza Imana igumugisha kandi ukomereza aho ngaho ukomeza umufani wanjye kandi ube n'umuntu ukunda filme ukunda no kuzikina nkuko ukina hanyuma ibyo bintu bikazakugeza ku ngingo yuko uzaba umustar nkatwe hanyuma rap yawe rero ndapira numve sasa washinyemeraho uvuga kuti kora ko unyize sibitangaza byo byugiye kungeza ubatse taje ku munwa uza kubura ukugana nkugire inama uravuga ngo umusore n'ugukina gaho komeza ubikore ibikorwa byawe byagure kuko nzirara kumenye sinshaka nkunsuzugure ubaho ndi nta mikino ubundi no mu mirimo ndakomeye bikomeye ntawankurame ibindi bona usansinga ku cyapa ntegereje umupapa ibyaje n'ugutsapa mirawani nkalafa urumva ko bishimye ntago narashe nakati yabo bavuga ko mande bitorashe abavuga kumbareka z'umukobwa ari uburaga nge siko biri na
No. Oya. Thank you very much. God bless you, Fanny. Imana iguhe umugisha kandi igukomeze. Umurapiye indirimbo nziza cyane. Kanyombya ubundi aje kugusaba urukundo ntiwaruma. Nyine Kanyombya ngiye kumufata aje kunsaba ko pe ntabwo kubera ko mufata nk'ikitegererezo cyanjye. Kuko rero umuntu watugenza muri sinema bwa mbere narakoze cyane ndakora cyane na filime zitandukanye noneho nyuma ndamamaza nyine njya no mu mapublicité amahirwe ndakora cyane Kanyombya n'umuntu wacyane yewe niba ari byo gusaba urukundo rero nge nkubwire izo nkundo zawe ndumva gutanga inka nta 8 mfite nabwiye n'abasore niba mudafite ifaranga mudafite ikintu ntabwo mwashobora fane nanjye sinamushobora dore manitse amaboko hakiri kare no kuvuga ngo rero urwo rukundo rwawe ndarwumva nibwo wambwira urukundo ariko mukabya utancumuza ku izina rya Yesu nkabandekeye aho ariko reka ngaruke kubera ko ubu ngubu ndumva Fanny avuga ati nakunze filme nakunze Kanyombya nakunze ukuntu yakinaga byatumye nanjye nkunda filme byatumye njya muri filme byatumye nza no gutura muri Gikondo kuko niho havuka havuka baraperi havuka abahanzi bose b'amafilme n'ibiki ubundi Gikondo ubanza twayita la mère de l'artisanat la mère des artistes nuvuga ngo rero kugeza ubu ngubu turi gukora amashuri hari amashuri agiye kuvuka tukaba tugiye kuvuza ishuri ryitwa Sunset China nkaba ndi umwarimu nzigisha muri Sunset China turi kumwe n'abandi bahanzi dukora ibintu bimwe n'ibindi ariko Sunset ikaba iri hehe ikaba iri hariya ku Gisimenti nuvuga ngo yigisha indirimbo rigiye kuvuka kubera ko n'ubu ngubu twari tugiye kujya mu nama kugira ngo turebe ukuntu twakora foundation base de fondation kugira ngo turebe ko ryavuka kuko nibwo bwa mbere mu Rwanda hagiye kuvuka ishuri rya culture ishuri ry'umuco w'umunyarwanda ishuri ryigisha ibintu n'ibindi utuntu n'utundi kugira ngo abana b'Abanyarwanda bagendere hehe ku muco nyarwanda banamenye gukina filme no gukora comedy kuko ubundi turi mu mujagararo ubu ngubu niba rero dushaka guca akajagari no kugira ngo tuyishe abana bacu ejeje ubundi niba tutariho bazakora iki nabo zakomeze u Rwanda uko aho twari tugejeje mutubwiye yuko Igikondo ni umubyeyi w'abahanzi w'abastari buri kimwe mwese mukuza Igikondo umusitari wese ahita azi Igikondo reba na Fanny yaje Igikondo kubera ko atangiye kuba umusitari kandi nawe ari huba bazaza badusanga ahubwo twebwe twisanze Igikondo harimo bande harimo ba Samsure harimo Nyagahene harimo Kanyombya harimo Mukarujanga harimo naba ahubwo ubanza Diamond Diamond ni ubura ahubwo uriya Diamond ngo igisekuru cye ni umwega akomoka Igikondo yamaye nka data ibyo ndabibabwiye none no kuvuga ngo rero ubwo Fanny nawe adusanze tuzamubyaza umusaruro kugira ngo nawe abiki abe umustar ariko Fanny yavuze ngo ntiyakwemera yaravuze ngo urukundo yaruma ariko ndavuze ntancumuze kuko kuba yatangira ankunda icyo gihe ari kuncumuza cyane ariko ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubwo yaje mu muryango w'abahanzi Fanny tumuhaye ikaze Fanny ushobora kumutereta biki amafaranga afite amafaranga namutereta da agomba kuyamba atayafite toka ende najya Kanyombya sinakwemera ndagaramye noneho nugarama ntago nkugwa hejuru ugarame wigaragure hasi urambuze bye bye uragarama niko uzi ikintu kigarama se wabonye hari inkende ziragarama zikagaramira abo zishaka bene wabo ariko ngiye nugarama uzagarama ngaho wigaragure hasi kumbona biragoye kandi bigomba amafaranga menshi kujya niba uyafite mbwira garama ugarama ubugore uhakana ubugore aragarama uhakana ubugore aragarama uri umugore hari uhakana ubuhungu akora iki arashingarara kiwerewere okay ubwo ngubwo rero ngira ngo tugerageze dusoze kuko tugiye kujya mu nama ubu ngubu inama yacu iratangira mu masaa 9 gutyo ariko mutubabarire kugira ngo mbabwire ko abashaka kwiga muri Sunset
bagomba gufata nimero zanjye bakambaza nkabereka aho bagomba kujya kwiga ibintu n'ibindi, imivugo bakiga, komedi bakiga, filime, sinema nyarwanda, tukabigisha na massage, byose tukazashobora kubigisha. Donc nukugira ngo turebe ko twasigasira kudatakaza umuco nyarwanda, kuko ejo bundi niba tudahari nangwa se turi mu bindi bihugu nangwa twaragiye, nuvuga ngo rero abanyarwanda, urubyiruko ruzasigarane umuco wacu kandi rusigarane icyo bita experience twatangiranye. Bye bye, ciao, see you, bye bye. Okay, murakoze cyane. Okay, IBICU TV ndabashimiye cyane abafana bacu, bakore subscribe and share no comment cyane. Murakoze cyane, hejuru. Ciao. Murakoze cyane.